Nongeye guha ikaze wageze kuri NG Vlog 250, ya sheni bategurira ibintu byiza cyane, amafunguro atandukanye, ibinyobwa bitandukanye, ama remedies cyangwa se imiti igiye itandukanye wakoresha cyangwa se ariko bijyanye n'ibintu bijyanye n'ibiribwa. Rero turacyakomeza kubategurira ibintu byiza cyane kandi binogeye abakiriya bacu cyangwa se abadukurikirana. Kugira ngo uyu munsi mukurikirane ikinyobwa twabateguriye, nta kindi, ni smoothie nk'ibisanzwe, smoothie itandukanye n'izindi nabakoreye. Komeza gukurikirana ku like, comment, share, subscribe, dukomezanye. Nk'ibisanzwe turahata inanasi yacu. Mwabonye uburyo ukatamo inanasi, ukayikata uruzeru, warangiza ukagenda utonora bisanzwe. Ni uburyo bworoshye bwo guhatamo inanasi cyangwa se bwo gutegura inanasi ahandi uyitegura neza ku buryo kandi mu buryo bwihuse. Ubu nabwo ni ubundi buhanga: ukatamo inanasi, warangiza ukayikata ibizeru, warangiza ugatonora bisanzwe, kwihuta cyane, mu masegonda make cyane urangije kuyitegura. Rero iyi ni smoothie nk'uko nabibabwiye tugiye kubategurira, itandukanye n'izindi twakoze. Aha ngaha tugukoresha pome, tujya tubakora imbuto zigiye zitandukanye, tubereke n'uko zikorwa n'uko wazivanga. Umunsi tugiye kuvanga inanasi, tuvange na pome. Pome ni urubuto rwiza nk'uko muruzi, rutera imbaraga kandi rufite intungamubiri. Rero uyu munsi tugiye kubakora smoothie yarwo. Rero tumaze guhata inanasi yacu, turayikata uduce duto kugira ngo blender yacu ibashe kuyisya neza. Dushyire muri blender. Tumara gushyira muri blender, dukata inanasi zose. Ubuse bwo uba ubizi ko inanasi nta kintu na kimwe utakaza. Niyo hantu ntabwo itandukanye na jus, kubera ko urasya, ukayungurura, ugakuramo utuntu tw'udutima, ukagira ibyo ujugunya. Mu gihe smoothie urahata buri cyose usibye igishishwa gusa, ibindi ukabisya, warangiza ukavangamo n'urubuto ubwo ari rwose ushaka. Rero tuzajya tujya tubereka uko ugenda uvanga imbuto zitandukanye kugira ngo ubashe gukora smoothie. Ikindi ugomba kureba kuri smoothie ni uko ugomba kuyiservinga ikonje, ariyo mpamvu dukoresha urubura kugira ngo tuyitange ikonje. Rero pome yacu nayo turayikata, tukayikata neza tudashyizemo utubuto tw'imbere, ukadukuramo neza, warangiza ukayikata duto dutoya, ukakata dutoya kugira ngo blender ibashe kuzisya neza. Rero warangiza ukashyira muri blender. Rwose ndakurarikira gukora iyi smoothie ko ni nziza cyane. Uyifata mu gitondo cyangwa se ukayifata saa sita, ukumva umeze neza. Rero rwose korera abana bawe cyangwa se umuryango wawe iyi smoothie kuko ni ifite intungamubiri. Turabitsa ko kandi ikindi dushyiramo yawurute. Yawurute murabizi ko ni uruvangitirane, murabizi ko ni amata avanze n'imbuto. Rero niyo mpamvu dushyiramo yawurute mu kintu cyo gushyiramo amata. Ushatse wakoresha amata, ariko twese dukunda gukoresha yawurute. Rero turashyiramo yawurute yacu kugira ngo tubone kuyisya n'imashini bifatire, biyorohere kuyisya. Ndababwira ko hari n'igihe ushobora gukoresha amazi muri smoothie, still ikaza iryoshye. Rero nta buhanga bukomeye cyane burimo, ahubwo ni ukugira ngo umenye ki ubwo buryo ugomba kuvanga imbuto, izo ugomba kuvanga n'izihe, izo utagomba kuvanga n'izihe. Rero turashyira imbuto zacu, turangiza dupfundikire. Tumara gupfundikira, dupfundikire neza blender yacu. Turasya, dufate blender dushyiremo tuyisye. Tumike blender yawe, dushyireho. Tumara gushyiraho dusye. Urasya ku buryo ki isya buri kantu kose kose, kakaza yagaseye, kaza nyine ari ibintu bifashe cyane, yaseye buri kintu cyose. Ndakurekera utarakora subscribe, comment, share, like, bikore mu buryo bwo kudushyigikira cyangwa se kudutera inkunga kugira ngo tujye dukomeza tubategurire ibintu bitandukanye. Rero rwose turabakunda kandi twifuza ko tuzakomezanya. Mutubwire n'abandi, mukore like, comment, share, musharinge abandi mu magurupe murimo kugira ngo tumenye icyo twakora, cyangwa se mujye mutugira inama, nazo ziba zikenewe. Icyo mukeneye ko tubafashamo, dufashanye, tuzamane nk'umuryango nyarwanda kugira ngo tumenye uburyo twakwita ku mirire yacu cyangwa se ubuzima bwacu dukoresha ibyo dufite iwacu. Rero tumaze gushyiramo, tujya turashyiramo urubura cyangwa se barafu. Ntabwiye ko iyo udafite barafu cyangwa se udafite urubura, ukoresha imbuto zikonje wakonjesheje. Ushobora gufata nk'inanasi ukayishyira muri congélateur ikaba barafu, ushobora gufata imyembe ukayishyira muri congélateur ikaba barafu, ugafata ikintu, urubuto rwose ushobora kuyishyira muri congélateur ikaba barafu. Then warangiza ukaza gusya kugira ngo ya smoothie yacu ize gute? Ikonje. Urabona rero ko ari smoothie nziza cyane iryoshye, murabibona. Kora subscribe, like, comment, share, ubundi ukomezanye. Bon appetit, turabakunda, ciao.